Yesu ashimwe ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amena. Imana ishimwe cyane. Imana yacu ni urukundo, ntishaka ko hari n'umwe urimbuka bene data, ahubwo ishaka ko twese tubona ubugingo. Imana rero yigeze kunganiriza, imbwira ku bijyanye n'igipfuko, imbwira ku bijyanye n'umurimo ikora mu mutima w'umuntu wakomeretse. Noneho yakomeje kunganiriza ikomeza kubimbwiraho, niyo mpamvu bene data waba warabyumvise ni byiza cyane. Nanjye Imana yakomeje kumpa ibindi bisobanuro, niyo mpamvu navuze nti nanjye sinabyihererana. Nawe waba utarabyumvise, ni ukuri twese dukeneye kubyumva, kuko nyuma y'ibi bisobanuro Imana yagiye irushaho gukomeza kumbwira, hari n'ikibazo. Noneho hari ikibazo mbazwa, hari n'ikibazo nawe waba ubazwa. Dusenga Imana hanyuma twumve icyo Uwiteka Imana itubwira. Amena. Mana yacu, Mana igira neza, ndagushimye mwami, ndagushimye ko uduhaye umwanya kugira ngo turusheho gukomeza kuganira ku byo ijambo ryawe, dukomeze kunguka mwami. Umwuka wera asobanurire buri wese umwe muri twebwe kugira ngo twumve icyo utubwira. Bisenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Imana ishimwe cyane. Imana yacu ni nziza pe. Imana yacu ni nziza. Imana yarangendereye hashize igihe nigeze kubivuga. Yarangendereye inyereka umuntu wakomeretse, umuntu yari yakomeretse mu ivi. Noneho nagiye kubona mbona Imana yamushyiriyeho igipfuko kinini cyiza, kinepa rwose, kinepa igipfuko cyiza gikwiriye ku ivi. Ariko icyo nshaka kuvuga, nagiye kubona mbona noneho Imana igize gutya, yeyuyeho cya gipfuko, agapande kamwe yeyuyeho gatoya. Noneho ndarunguruka ndareba, mbona mu ivi hakomeretse, ariko ntabwo hari hakomeretse cyane. Urabona nka kwa kuri umuntu hagwa udusebe tukavaho, hakava n'amaraso makeya, ariko atari bene ya maraso adudubiza gutyo ya, ahubwo uduhu twagiye tuvaho, hakazamo udusebesebe tutinjiyemo cyane ariko tw'ibisebe. kandi igisebe cyo mu ivi njye numvise kinababaza burya cyane. Nuko rero nabonye igipfuko cyiza kinepa rwose, cyuzuye ivi ryose. Noneho Imana irambwira ngo icyo gipfuko gishatse kuvuga ngo kwihangana. Amena. Igipfuko kiravuga ngo kwihangana. Imana ihabwa icyubahiro. Bene data, niba warakomeretse mu mutima, niba uri mu kigeragezo, gukomereka ni ukuvuga gukomeretswa n'ikigeragezo. Waba warakomeretse warakivuyemo, waba warakomeretse ukiri mu kigeragezo, cyangwa se uri mu bigeragezo, cyangwa waba uzanabijyamwo. Ibi bintu ndagira ngo tubyumve tubisobanukirwe. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu uwo ari we wese ukomeretse, Imana ihita imushyiriraho igipfuko cyitwa kwihangana. Imana ishimwe cyane. Dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 2 kugera ku wa 4. Haravuze ngo bene data, mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe. Imana ihabwa icyubahiro. Ku murongo wa 3 ngo mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana, ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako, mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Imana ishimwe cyane. Ngo mumenye yuko kugeragezwa ku murongo wa 3 mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana. Ndashaka kubabwira rero, ni ukugeragezwa ko kwizera kwanyu. Ndi kuvuga n'abantu bakijijwe, nibo ndi kubwira, abantu b'Imana, abantu basenga. Ubu butumwa ni ubwabo. Ndi kuvugana n'abantu b'Imana, ndi kuvugana n'abakristo, ndi kuvugana n'abantu bizera Imana, ndi kuvugana n'abantu bumva ko ari abakristo ba Kristo koko, babandi bumva ko bakebwe. Ni cya kigeragezo ugeramo atari igihano, ni cya kigeragezo ugeramo atari ukubera Imana ari inkoni gukubise. Ntabwo ari mwebwe ndimwo mbwira, ndabwira babandi bagerwaho n'ikigeragezo. Iki ngiki Imana yavuze ngo mumenye ko ari iby'ibyishimo rwose. Mumenye ko ni amahirwe ubuhawe. Ikigeragezo numvise Uwiteka Imana yabinyigishije ngo tujye tubimenya nk'amahirwe. Ikigeragezo nikikugeraho ujye ugifata nk'amahirwe, amahirwe yo kukujyana mu ishuri. Hari abantu babaga bafite nk'ubwenge, ndabazi rwose, twari duturanye,
cyangwa twiganye no muri za primaire n'ahandi, ariko ntashobore gutsira ikizami cya leta ngo akomeze yige, cyangwa akaba afite ubwenge ariko ntashobore kuba yarashoboye kujya mu ishuri. Ndabazi pe, urumva ayo mahirwe yo gukomeza kwiga ntayo yabonye, nubwo yari afite ubwenge ariko amahirwe yo kumujyana mu ishuri ntiyayabonye. Iyo agiye kwiga ngo akomeze yige nyine nk'abariya bose bagiye biga kandi bikabagirira umumaro. Twebweho rero noneho umwami wacu Yesu Kristo kuko adukunda, haleluya haleluya, kuko adukunda twese aduha amahirwe angana, aduha amahirwe angana. Ni ukuvuga ngo ibigeragezo bitugeraho, njye nasobanukiwe yuko ari amahirwe Imana ibiduhaye kugira ngo twinjire mu ishuri, ni amahirwe Imana ibiduhaye kugira ngo tujye mu ruganda rwo gutunganwa rwose. Njye nagize amahirwe yo kubona izahabu zidatunganije, narazifashe rwose mu ntoki zanjye. Izahabu zidatunganije nta nubwo wabona ko ari nk'agaciro bifite, ubona ntabwo bose izahabu kuri azibengerana. Kandi no muri Bibiliya barabivuga, izahabu bigira agaciro iyo amaze gutunganwa rwose, niko ubona ishashagiranye ukabona ifite agaciro, ariko izahabu itaratunganwa nta gaciro, ntabwo wamenya ko ari n'izahabu, ubona utazi ibyo ari byo. Rero iyo tugiye mu bigeragezo, na amahirwe Imana ibiduhaye kugira ngo tujye mu ruganda dutunganirizwemwo ngo tube dushyitse rwose. Haleluya haleluya, Imana ishimwe cyane. Ikindi Imana yambwiye ntari nasobanukiwe mbere, bene data, ni uko igipfuko gipfuka ahantu nyine, ni igipfuko. Igisebe kirahari, igipfuko cyaje kiragipfutse. Ni ukuvuga ngo cya gisebe kirahari ntikivuyeho ariko kiragipfutse. Kiragipfutse, bya bibazo urabifite nturabivamo, ariko Imana igushyiriyeho igipfuko. Imana ishimwe cyane. Cya gipfuko rero ikindi kukubwira nicyo Imana yashyiriyeho Yobu, irakimupfukira. Umugore aramubwira ati wakihakanye Imana ukipfira. Inshuti ze ziraza zimushinja ibyaha atari yakoze, ariko Imana ko yari yamaze kumushyiriraho igipfuko, Yobu arakomeje arakiranuka. Haleluya. Ugakiranuka no mu kigeragezo, ugakiranuka no mu bibazo utarabivamo, ubirimo ariko ugakomeza ugakiranuka. Imana ishimwe cyane. Nibuka mwene data umwe ariko uzi ikigeragezo cyiza cyo mu rugo rwawe, cyo mu nshuti zawe, cyo mu muryango wawe, cyo mu rusengero usengeramo, ugasanga ikigeragezo giturutse kuri mwene so wari wizeye, kiraje giturutse ku muyobozi wakuyoboraga. Kiba kiraryana, kirababaza cyane, kirababaza. Ariko mwene data, aho cyaturuka hose, kandi ikindi nshaka kubabwira, ntimukajye mugiranye ibigeragezo ngo yenda ngo uyu niwe yahuye na kinini, ngo uyu ni gito, ngo ibyanjye byo birengeje urugero. Buri wese ikigeragezo kimuremerera burya bitewe n'imbaraga afite muri Kristo, bitewe n'uburiwe, nuko ufata Imana, n'imbaraga ufite mu gakiza. Ikigeragezo kikuremerera bitewe n'imbaraga ufite mu gakiza. Ushobora kubona ibyanjye utabyihanganira, utashobora kubyikorera. Nanjye nabona ibyanjye nkabona sinashobora kubyikorera, kandi nanjye bindemereye ku rwego rwo hejuru, nawe ibyabikuremereye ku rwego rwo hejuru. Buri wese ikigeragezo kimuremerera ku rwego rwe, bene data. Imana idufashe cyane. Ikigeragezo rero Imana ngiye yarambwiye ngo nimbabwire yuko kiriya gipfuko Imana igushyiriraho kingana no kwihangana. Kwihangana ngo ariko ngo nitureke kwihangana gusohoze umurimo wako. Hano muri ko twasomye muri Yakobo igice cya mbere, ngo bene data, ngo mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe. Wishimiye ikize, wishimiye ko ugize ayo mahirwe, ariko utagize ihishurirwa ntago wakishima. Nta muntu wabona ikigeragezo ngo yishime, ariko iyo ugize ihishurirwa, njye Imana yigeze kumpishurirwa, mpita mbona ko ibyo nanyuzemo ngo ari ukugira ngo Imana ibone ko yagura umurimo muri njyewe. Haleluya haleluya. Kandi ndashima Imana cyane, ndashima Imana cyane. Imana hari icyo yakoze kuri njye kubera ibyo nanyuzemo. Nawe hari icyo Imana ishobora kuba yarakoze, turaza kubigarukaho gatoya. Ariko icyo nshaka ko tuvugaho bene data nahangaha ngo mureke kwihangana gusohoza umurimo wako, mubone gutungana rwose, mushyitse mutabuzeho na gato. Mureke ngo ukwihangana gusohoza umurimo wako, cya gipfuko Imana yagushyiriyeho, ureke gisohoze umurimo wawe. Ni ukuvuga ngo ubanze ukire. Ubundi igipfuko iyo kigiye ku gisebe kirinda kujyamo za mikrobe, kirinda kujyamo imyanda.
ni igipfuko gituma hatajyamo imyanda ntihajyamo ibintu bya mikorobe ku buryo iyo kidapfutse gishobora kuzana n'indi myanda iturutse hirya no hino bikagutera n'ubundi burwayi burengeje cya gisebe wari ufite. Igipfuko iyo kiriho rero, haleluya, icyama mukabyumva bene data, imana ikabibasobanurira rwose, umwuka wera akatwigisha akadusobanurira tukahagera. Igipfuko iyo kiriho nta yindi myanda izamo ngo bigutere ikindi kibazo ahubwo utari ufite. Ariko iyo igipfuko ukivanyeho cyangwa ntumenye ko kiriho, imana iba yagishyizeho ariko abantu ntabwo bamenya ko igipfuko kiriho. Noneho rero ugasanga imyanda iraje igiyemo, ibintu by'amagambo biraje, ibintu ugasanga umuntu nyine arihebye, agize umubabaro n'agahinda, yo ati ndi njyenyine, abantu barantaye, nararwaye ntawansuye, nahuye n'ibibazo, nagize gute. Ibyo nibyo twebwe twibera ngo bene data, ntabwo ndi kukubwira wowe, nanjye ndimo ndibwira. Umuntu agasanga yagiye mu kazitiro kamuheranye rwose, ugasanga ari wenyine, arihebye, arigunze, abaye nkaho ari wenyine koko mu buryo busanzwe koko uba uri wenyine, ariko ntabwo uba uri wenyine kuko uba uri kumwe n'umwami wawe wagushyiriyeho na cya gipfuko, aza buri gihe apfukura akacyoza, akacyomora, akongera agapfuka, akagenzura akareba ko nta twanda twaba twagiyemo, akagahanagura. Ni kwa kunda kukuyakuya ati humura ihangane. Ariko bene data, umwami wacu ntashobora kutureka. Hari indi jambo nasomye, mwene data nawe yarinyibukije, numva ndishimye cyane kuko yarinyoherereje, nanjye iryo jambo rwose aribyo ndimo numva ndishimye. Yanyohereje ijambo ry'Imana riri mu Baroma ibice 5 ku murongo wa 3 n'uwa 4. Reka mbasomere mwumve uko havuga. Haravuga ngo ariko ngo si ibyo byonyine, hari ibindi bibanje Pawulo bari barimo bavuga, ngo ariko ngo si ibyo byonyine, ngo ahubwo ngo twishimira no mu makuba yacu, ngo uko tuzi yuko amakuba atera kwihangana. Amakuba atera kwihangana. Nuko ngo udahuye n'ikibazo ngo kikugerageze ntabwo wamenya ko ufite ukwihangana, ahubwo iyo uhuye n'ikibazo ukananirwa kwihangana niho bigaragara nyine ko nta kwihangana wari ufite. Ariko ubundi muri makeya ni ukuvuga ngo wajyaga wibwira yenda ko wabyihanganira, ukumva akana kabyaramukubise hasi byaramunesheje, ukumva undi yaneshejwe na biriya, ukumva hari wowe ntacyo byagukoraho. Ariko kuko utarahura nabyo, wahura nabyo cyangwa wahura n'ibijya kumera nkabyo nawe bikakunesha. Ni ukuvuga ngo ntabwo wari uzi yuko wajyaga ugira ngo ufite ukwihangana kandi ntabwo ufite, ahubwo nuko utahuye n'ikikugerageza. Imana idufashe cyane. Ngo amakuba atera kwihangana. Iyo uhuye n'amakura niho umenya yuko ufite ukwihangana. Ariko ubundi kwihangana, umuntu wese uhuye n'amakuba Imana ihitamo kwihangana. Amena. Umuntu wese uhuye n'akaga, umuntu wese uhuye n'ibibazo, Imana ihita gutya ikamushyiraho ukwihangana. Ahubwo ikindi nshaka kubabwira, iyo utihangaye nyo ntihanganye, tuba duhemukiye umwami wacu, kuko kwihangana ko aba yamaze kukuduha. Imana ishimwe cyane. Ahita azagashyiraho igipfuko. Nge niko Imana yambwiye, bene data ndabibabwiye, Imana niko yambwira, binyigisha, binyereka neza cyane. Iyo umuntu agize gutya agatsitara agakomereka, Imana ihita imushyiraho igipfuko ndetse cyiza cyane. Wa muntu nababwiye yari yakomeretse mu ivi, kandi igipfuko yari yamushyiriyeho cyari kinini. Ni ukuvuga ngo cyaranepaga ku buryo niba yarasanzwe asenga apfukamye, yari gukomeza n'ubundi agasenga apfukamye, kuko ntabwo bwa buri bwari kubwumva, nubwo bwari buhari, nubwo igisebe cyari gihari, ariko hariho igipfuko cyiza kinepa cyane. Iki gipfuko rero ni Imana yashyiriyeho Hana. Haleluya. Muribuka Hana ntabwo yabyaraga, noneho mukeba we Penina agahora amugerageza, agahora amubabaza, agahora amucyurira. Ubwo babaga bari kuzamuka bajya mu nzu y'Imana, ariko undi nta mahoro yamuhaga. Yahoraga agenda amucyurira, yahoraga agenda amubabaza, yahoraga agenda, Mana we, yari yarahuye n'ingorane. Ariko Imana yamushyiriyeho igipfuko Hana nawe arabimenya ko igipfuko agifite, arihangana. Iyo ataza kwihangana yari kubivamo akavuga ati ariko se igihe nahereye ngenda njya hari yishiro kuki ntareka nkajya ahubwo nguma mu nzu iwanjye nkaba ariho nsengera, sinkomeze kugendana n'uyu mugore ukomeza kugenda ambabaza, akomeza kugenda nyurira, akomeza kugenda abwira amagambo yo kunkomeretsa umutima, naretse kujya inshiro. Ariko yarakomeje akajya gishiro
kuko yari azi ko gusubizwa kwe ariho kuri mu nzu y'Imana. Bene data, yarakomeje akajya agenda akagishiro. Imana yamushyiriyeho igipfuko rero. Imana yashyiriye iki gipfuko rero kuri Hana, niwe nawe nicyo igushyiriraho, nanjye nicyo yanshyiriyeho. Niyo mpamvu urimo mvuga gutya. Gusa ndi kuvuga gutya ntabyo nahuye nabyo, ndi kuvuga gutya kuko hari ibyo nahuye nabyo. Imana ishyiriraho igipfuko, irabinyereka rwose, irabinsobanurira, irabinyigisha, irabinsobanurira. Nawe niyo mpamvu ndi kubikubwira. Nawe niba wumva hari ibibazo uri guhura nabyo, umenye ko Imana yagushyiriyeho igipfuko. Wihangane, wihangane, wihangane. Niba Imana itarobanura ku butoni, ntabwo yaba yaranshyiriyeho igipfuko ngo wowe Imana ikwihorere. Ntabwo yaragishyiriyeho Hana ngo wowe kureke. Ntabwo yaragishyiriyeho Yobu ngo wowe kwihorere. Oya, Imana ntirobanura ku butoni. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo nta kigeragezo na kimwe izemera ko kitugeraho kirengeje icyo dushobora kwihanganira. Iryo se si ijambo ry'Imana? Ijambo ry'Imana si iry'ukuri se? Niba twemera ko ijambo ry'Imana ari iry'ukuri, nawe ibyo wanyuramo byose, n'ibyo wanyuzemo, n'ibyo urimo kunyuramo, Imana ibasha kubikunyuzamo neza. Imana ishimwe cyane. Icyo nshaka ko tuvugaho rero, tuvugaho ni iki kibazo nababwiye kikureba, kindeba. Aya mahirwe wabonye wayabyaje uhe musaruro? Aya mahirwe yo kunyura muri ibi bibazo urimo unyuramo cyangwa waba waranyuzemo, nimba warabinyuzemo, byagusigiye iki? Aya mahirwe wabonye ugahura n'ibibazo wahuye nabyo, nimba warabinyuzemo, byagusigiye iki? Niba ukibirimo se, urumva bizagusigira iki? Nawe utaranyura mu bibazo, nawe utaranyura mu magorwa, nawe utaranyura mu kaga, nuramuka ubinyuzemo, uzamenye ko ari amahirwe Imana ikuzaniye kugira ngo ugire aho ugukura naho ikuganisha. Ikibazo ni iki ngiki rero. Abantu banyura mu bibazo bikaza bigatambuka bikabasigaho, cyangwa se bakagwa ahubwo bakava mu byizerwa. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ndashaka kukubwira ngo niba wasengaga, noneho nuhura n'ibibazo, wari ukwiye gukuba kabiri. Nibyo. Niba wakoraga umurimo w'Imana, noneho ugahura n'ibibazo, wari ukwiye ahubwo gukuba. Bene data, ibibazo ntibize ngo bigusige gutyo gusa, kuko hari impano ziba zikuri mu mutima wawe. Hari impano Imana iba yaraguhaye ariko wowe utazi, utari gukoresha, zimeze nk'izisinziriye muri wowe. Imana ikoresha bya bibazo, Imana ikoresha bya bigeragezo kugira ngo urusheho kuyegera, noneho za mpano nazo zikora umurimo wazo. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Ngo tureke kwihangana gusoza umurimo wako muri twebwe, ngo kugira ngo tuba abashyitse rwose, tutabuzeho na gato. Imana ishimwe cyane. Kugira ngo we wuzuye rwose. Twabisomye byafashije cyane, ngo mutabuzeho na gato. Umurongo wa 4 wo muri Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 4, ngo ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako, mubone gutungana rwose, mushyitse, mutabuzeho na gato. Imana ishimwe cyane. Umuntu utarahura n'ibigerageza, ahubwo ndumva amenye hari yabisaba. Hari umuntu wigeze gusaba ibigeragezo, Mana yanjye. Twari turi mu kiba cy'amasengesho, twari dufite ububyutse pe. Abantu barimo basenga bashima Imana ukuntu banyujije mu bigeragezo, barimo bandi bavuga bakibirimo ukuntu Imana iri kuba banyuzamo. None mwene data umwe ari wumva yaragikizwa vuba, arumviriza, aravuga ati se ndi ko ntacyo mfite, nshima Imana ko nta bigeragezo nanyuzemo. Aravuga ngo nanjye ni munsi yagire zanyure mu bigeragezo. Urumva yari afite ububyutse bwinshi cyane. Twari dufite mu byutse bwinshi. Nta muntu wasaba ikigeragezo atari mu bubyutse. Yari afite ububyutse bwinshi cyane. Ariko abakozi b'Imana ngo baje kumuhugura, baramubwira ati ikigeragezo ujya kubona ukabona kiraje, ntagomba kugisaba. Yaje kudubuhamya bari ko atubwira. Rero ibigeragezo nibyo biduteza intambwe mu by'ubugingo. Niba warahuye n'ikigeragezo, cyakwiye kuba hari icyo cyagusigiye. Ngewe ibigeragezo nahuye nabyo, nakubwira ngo 1 2 3, nakubwira ngo 1 2 3 ibigeragezo icyo byansigiye. N'ubu ndashima Imana kandi. Haleluya. Ndashima Imana cyane. Niyo mpamvu mukibona nseka, niyo mpamvu mukibona ndiho, niyo mpamvu mukibona mvuga ibyo mvuga, ni ukubera ibyo nahuye nabyo, kandi Imana yanshyiriyeho igipfuko rwose, kandi ndabishimira Imana. Ndabishimira Imana cyane. Ntabwo ari uko igipfuko gipfuka ahantu hatari ikintu. Igipfuko gipfuka ahantu hari igisebe nyine. Imana iguha umugisha, Imana impa umugisha bene data kubumvisira ijambo ry'Imana. Aho nshaka ko turangiriza rwose, simbarambire, ndarangije. Turasoma umurongo umwe wonyine. Umurongo umwe wenyine wo muri Zaburi ibice 25 umurongo wa 3. Haravuze ngo siko bizahora. Iri jambo ribi ryawe nanjye ryabaye iryanjye riramfasha. Zaburi ya 25 umurongo wa 3 haravuga ngo siko bizahora. Muba mutegereza ntawe uzakorwa n'isoni. Amena. Ngo
abava mu masezerano ari nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni. Siko bizahora kwa mutegereza, ntawe uzakorwa n'isoni. Abava mu masezerano ari nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni. Abazapfukura igisebe kidakize nibo bazakorwa n'isoni. Abazagipfukura ni abaheze, ni ba bandi nyine usanga ibyizerwa babivuyemo, gusenga babiretse, umurimo bari basanzwe bakora bawihoreye, mbese baguye nyine byabakomerekeje, babivuyemo, baravuga ati mbivuyemo ndakomeretse, kuba ari pasiteri unkomerekeje ntibyumvikana, akumva nyine arakomeretse cyane pe, akumva biramunaniye, ariko nyamara Imana bamushyiriyeho igipfuko. Abava mu masezerano ari nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni. Hana iyo areka kujya gukomeza ku Gishiru, akavuga ngo mukeba we kumutoteza, mukeba we kumugirira nabi, mukeba we akitwaza ibya mukeba we, akareka gukomeza ku Gishiru, ahari wasanga Samweli ntawe yari kubona. Ariko harakomeje Gishiro, kandi mukeba we ntabwo yahavuye, nta nubwo bagiye kuko bari basangiye umugabo, bose bagenderaga hamwe. Ntabwo yavuze ngo wowe ujye ugenda kwa kabiri genza agenda kwa gatatu, oya, bagenderaga hamwe buri gihe, bagahora bari kumwe nyine bagendana, ko bagomba gufatanya urugendo. Imana igufashe icyambega gusobanurira Mana yanjye, ukarushaho gusobanukirwa, umwuka wera akarushaho kugenderera, nanjye nkeneye kurushaho gusobanukirwa n'iki gipfuko, nkeneye kurushaho gusobanukirwa n'umurimo Imana ikora mu mutima w'umuntu wari we wese wakomeretse, kuko nanjye ndacyari mu isi, turacyari mu isi, turacyakomereka, hari ibyo twatambutse, hari ibindi bishobora kuza, ariko iyadutambukije biriya n'ibindi zabidutambutsa. Kandi bene data ndashaka kubwira wowe icyo birimo, yashoboje gukomeza bariya, igakomeza Yobu, igakomeza Hana, igakomeza nanjye, igakomeza n'uriya, igakomeza n'abariya, nawe izagukomeza. Amena. Dushima Imana. Mana yanjye, Mana nziza, ndagushimye ko utajya utureka, ndagushimye ko utajya utwihorera, uri Imana yacu, uri kumwe natwe, uradufashe, tugufashe twakurekura, ariko uradufashe kandi uzatujyana no mu ijuru. Nuko ndakwinginze, sinabivuga ngo bishobore kubivuga neza Mana, ariko usobanurira abantu bawe, umwuka we wera akomeze kutwigisha no kudusobanurira, tuzajye mu ijuru. Ubwo uzaza gutwara itorero Mana, uzasange tukikwizeye nk'Imana. Urakoze, mbisenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.